Ya reka musuze kandi mwifurize kugira ibe byiza wowe ukunda ibiganiro bya CMC TV Rwanda a Citizen Media Center TV. Twizere ko umeze neza niba utameze neza kandi umunsi nejo bigakunda. Muri aka kanya tuje kukubwira byinshi bitandukanye ni umukino tugiye kugarukaho uri igiye guhuza ekipe ya APR FC ndetse na ekipe ya Yanga Sport Club ni mu kanya ku isaha y'isamoya n'iminota 15 z'i Kigali. Nabwo ndaza kuba ni njye nyine muri iki kiganiro ahubwo kuri inshuro nakiriye umusesenguzi ni umusesenguzi mu bya ruhago ndetse kandi akurikiranira bya hafi ekipe ya APR FC Jean Paul Tugwaye ikaze kuri CMC TV Rwanda. Yego cyane, murakoze kunyakira kuri CMC TV Rwanda. Ndabashyigikiye kandi nshishikariza n'abantu batarakora subscribe kuri CMC TV Rwanda bajyeho tubane muri iki kiganiro. Murakoze. Yego, ni umukino wa APR FC tugiye kuba tuganiraho, ni ekipe igiye kuba ikina na ekipe ya Yanga nyuma yo gukina na Simba Sport Club bakanganya ubusa ku busa. Ni umukino abafana ba APR bagaruyemo icyizere bavuga bati nyamaze ekipe yacu ishobora kuba yakora akantu, bahise batombara ekipe ya Yanga. Bakimara gutombara ekipe ya Yanga bamwe bati birarangiye, abandi bati mbere na mbere yuko twinjira mu mukino ni iki wabwira umufana wa APR FC wumva ko kuba baratomboye Yanga ari ikibazo ndetse ko nandi icyizere bafite? Nibyo koko, murakoze. Gutombora ikipe ya Yanga nk'ikipe ya APR ntabwo ari ibintu byoroshye umufana bashobora guhita yakira, kubera ko ni ikipe ikomeye cyane cyane muri iyi myaka nk'ibiri iri irangira. Ni ikipe ya Yanga yagaragaje ko yiyubatse, yigaranzura ikipe ya Simba muri Tanzania igera ku mukino wa nyuma muri CAF Confederation Cup. Ni ikipe ikomeye ku buryo wumve ngo ikipe ya APR igisoza umukino Yanga bagatombora. Yanga yahise itumizaho abakinnyi bayo b'inkingi za mwamba bari mu biruhuko batari baje muri bazanye na ekipe mu gikombe cya Mapinduzi. So no gutegereza tukareba, ariko ikipe ya APR nayo ku mukino yakinnye na Simba yagaragaje ko ari ikipe ishobora kwihagararaho kandi igakora akantu. Kuko niba barakurikiranye match ya Simba wagiye ubona ko ari ikipe ya APR igerageza gukina ifite abakinnyi bari experienced nk'aba Yanga n'ubundi cyangwa abasinga barimo ba Salomon Banza batanga amatrupas ahita agera ku bataka. Ni ukuvuga ngo ikipe ya APR ifite abakinnyi nabo bashobora kuyifasha guhangana na Yanga. Ntabwo ari ikipe nanone twavuga ngo igiye gutsinda APR ku buryo buza kuyobera. Abafana ba APR ntibagire impungenge, umutoza wa APR napanga ikipe neza barahangana. Hanyuma twinjira mu kibuga, ni abaye bakinnyi umutoza Thierry Forger ugereranyije n'abamaze gukinisha mu mikino itatu itambutse, ni abahe bakinnyi ashobora kugirira icyizere ndetse bakaba bagira icyo bakora ugereranyije na ekipe baraza kuba bari gukina ya Yanga? Nibyo koko, urakoze. Ni ukuvuga ngo umutoza witwa Thierry Forger yabaye nk'uhindura ekipe yakinishaga muri championat n'iyakinnye Mapinduzi Cup, wenda usibye Christian wabanzagamo ariko ejo bundi kuri Simba yarakinnye, hajyamo niyo mugabo Claude, ariko hari umukinnyi waje mu kibuga akagaragaza ikipe ya APR akanayihesha ishema. N'abanyamakuru bo muri Tanzania bogezaga imikino yose yabaye bageze aho baravuga bati APR ifite umukinnyi ariwe bita Salomon Banga Benjamin. Uyu mudefanseri nge sinzi niba uzi umudefanseri wa Manchester United witwa Lisandro Martinez, uburyo afatamo baro akareba impande za ekipe 7-11 agahita akubita true pass zinyura mu bakinnyi zigera kumwataka cyanze kuri kumuwinga. Ni ukuvuga ngo Salomon Banga Benjamin yarigaragaje, ariko ntabwo wakirengagiza n'ibizi Ramazani nubwo yakinnye ku mikino agakina ku myanya itandukanye nk'ejo bundi kuri Simba yari ari gukina nimero 6. Ubwabanje bakina na GKU yakiriye ku 10 yarigaragaje. Ni umukinnyi nawe wo kwitega kuko yagaragaje ko ari umukinnyi ufite impano, dore ko yanatsinze ibitego 2 ndetse kuri Simba nabwo agaragaza ko ari umukinnyi ugomba kugenderwaho. Gilbert ni umukinnyi twari dusanzwe tuzi muri championat, ariko umukinnyi yakinnye ejo bundi kuri Simba ntabwo ari umukinnyi wagaragaje ko akanganye, ariko nanone ntabwo twakirengagiza ubuhanga bwe. Eridin Shaibubu ejo bundi naramutinye kubera ko niba warabonye icyo bita umukinnyi utanga true pass none yari yambaye n'igitambaro ukabona ibintu ari kubikoordinatinga neza. So abo bakinnyi ni abantu bo kwitega, ariko nanone nakinisha bari abakinnyi bari mu magerageza
numva yabihorera kuko nabonye arabakinyi yego nyine barakina ibintu biraho bisanzwe nakinisha kipe isanzwe kina bari abantu bari mwigeragezwa babaretse nabonye nakintu kirimo yego ohama tugire 11 bawe beza ubona uyu mutoza ashobora kwifashisha ubwo uragenda utubwira umwanya ku mwanya kuko iyi ekipe ya PRFC ifite abakinnyi benshi batandukanye wavuga ko gufata 11 biba bigoye tubwire 11 bawe bashobora kuza gufasha ekipe gutsinda Yanga Sport Club yego murakoze murakoze cyane nuko ngo 11 ngewe ubwanjye cyangwa se mbona umutoza ashobora kuba yakoresha bikagira icyo bitanga ku mukino bafitanye na Yanga Africans mu kanya saa moya ngo mwiza ni Pavel zira nk'ibisanzwe ko biragaragara ko ishimwe Jean Pierre yarwaye ikintu cya depression akia cyumva ariko abantu b'inyaka Congo Brazzaville ko n'imikino ishimwe Pierre yagiye ajya mu izamu Pavel atakinye wabonaga ko nubundi na kizera akifite cyo kuvuga ngo arahangana we yaremeye Pavel nzira izamara rifite nubwo nabagenda ko rudukosa kosa tukeduke ariko ku mukino wa Simba yari yazikosoye kuri kabiri ni nzotanga n'ibisambiye kuko na wundi kabiri ape rifite umuntu murenga yasigaye kubera ikibazo afitanye na ekipe kuri gatatu na hashira kapiteni niyo mugabo Claude kuko niyo mugabo Claude byagaragaye ko ishimwe Christian yego afite uburyo a defense cyase yataka cyane ndetse kandi ukareba ukuntu aba bawinga ba Yanga bari baragiye bari bari mu bihuko eki mutoza yisa bahamagara uti nava ari ibintu bishobora koroha hagiyemo Christian Claude ari hanze yirumva nakinisha Claude niyo mugabo hanyuma mu mutima wa defense nge nabonye partnership ya Solomon Banga na Kerema ari partnership ishobora kugira ikintu kizima itanga cyane cyane Kerema nk'umukinnyi ukina utuje uri poze Banga we n'urundi rwego twarabibonye hagati mu kibuga rero kubera ko ekipe ya APR murabizi ubu iri mu irushanwa ariko ekipe ya APR ifite ikibazo kimwe gikomeye kigomba no kuyizunga uyu munsi nuko ngo nta mukinnyi numero 6 ifite uwo yari ifite ni Tadeo Ruwanga yarasigaye nabwo ari kumwe na ekipe undi ifite ni Rishadi yaravunitse na afite ikibazo cy'imvune birumvikana ko ni ugukoresha ni uguhegeka umukino wa Simba yari yakoresheje Ramazan Nibizi kandi anabikora neza njye mba numva njye ndabona aramutse yongeye akamugirira icyizere nimero 6 akayimushyiraho kuko byaragaragaye ko ku mukino wa Simba yabaye n'ufite concentration ya match kandi nayite iminota 90 irarangira Christian yahakina agakina na n'uwo bita Ruboneka Bosco Ruboneka Bosco agakina ku munani hama noneho uruhande rumwe nk'ibisanzwe n'ubundi Gilbert yahakina hama noneho akongera akagirira icyizere arebak uyu ni umukino utari uwo kugerageza nubwo tubyita mapinduzi kapa ari igikombe nyine wenda cyo kuvuga ngo mu gihe shampiyona zahagaze n'indi kimwe reka tube ni irushanwa nyine riraho ariko nanone ntabwo ari irushanwa nanone wajeje cyaka ku gikipe ya Yanga yazika gukubita bitanu ntabwo ibyo ntabwo wabisobanura abanyarwanda ngo yari igikombe nk'iki oya numva baka agiye ku ruhande rumwe na Gilbert agafata urundi byaba byiza noneho bita Victor Mbaouma nk'ibisanzwe akataka ben inyuma ye Sharidi Shaibubu ari Abdurahman akamugira inyuma nabonye Shaibubu hari ukuntu akina ariko ni ukuvuga ngo muri iki kibuga nubwo dushyizemo Victor Mbaouma ari umukinnyi utagira imikino nyine utagira ibintu by'imbaraga zo kujya gutezanya n'abantu afite uburyo akontorora baro uko imeze uburyo abadefateri bari kuyitanga cyangwa kuyitakaza Eden akamenya hagaragara ari buze kuba ari igitego kikaza kuboneka ariko Shaibubu ni wa muntu n'ikipe n'ibiri kwatakwa ashobora kuba ari nimero 6 ashobora kuba ari nimero kanga cyane cyane ko APR iri gukina na nimero na nimero 6 ufite uri tipikwe so ndumva ko ngaba ari 11 ashobora kwifashisha wenda bikaza guterwa n'izindi mpinduka ziri ku minota igenda n'uburyo umukino ugenda umeze hanyuma ugereranyije 11 ba APR FC upanze n'abakinnyi tutazi umutoza wa Yanga ashobora kuba yakifashisha ni amahirwe angana iki ekipe ya APR FC yaba ifite yo gusezerera iyi ekipe ya Yanga murakoze mu byukuri ntabwo ikipe ya APR FC twavuga ko nanone ifite amahirwe menshi yo gusezerera ekipe ya Yanga gusa nyine n'ikipe ya APR n'ikipe iri kuri pressure ni ukuvuga ngo APR iri kuri pressure nubwo na Yanga twavuga atari kuri pressure ariko ni ukuvuga ngo Yanga yo nyine guhura na APR irabizi ko twese turabizi ko nyine
ni aperi iri hasi muri iyi myaka ya vuba kubera ko nago iheruka ku Rwanda mpuzamahanga za Afrika Frawendaza niho bajyaga bahuruka abona ko ikipe ya aperi ifite imbaraga n'ikipe ye nka yanga ikayitinya cya Simba ariko ubu ngubu ntabwo ariko bikimeze ariko nanone ntabwo twakwirengagiza ko ikipe ya aperi muri uyu mwaka ifite abakinnyi rwose binararibonye ari nayo mpamvu vuba ngo umutoza Thierry Frogeur abagiriye icyizere baza gukora akantu no kuvuga ngo ikipe ya Yanga ariko nanone tugende yuko ifite abakinnyi bagiye bakomeye bano batakabaye n'abawinga baribo ba Kennedy Musonda n'abandi nabari abari baragiye mu biruhuko barimo ba Clement Mzizi bose baragarutse n'abakinnyi bakomeye batagiye mu bihugu byabo nuko bavuga ngo ni ikipe nanone gikomeye ikomeye cyane ku buryo nyine urumva ikipe iba iherutse iri mu marushanwa mpuzamahanga ku rwego rwa Afurika iri kuri finale tubyita umuvanga ikipe iri finale yagitwara itagitwara ibiri mu ikipe ebyiri za mbere rero so ni ikipe ikomeye ntabwo twavuga ko ikipe ya Aperi ifite amahirwe menshi imbere ya Yanga usibye bya bindi bya Baro ariko ikipe ya Yanga ifite nka 65% kuri 60% ama noneho Aperi ikasigarana 40% noneho wenda bikaza guterwa n'uburyo umukino cyangwa abatoza bapanze game plan zabo. Hari abavuga bati ikipe ya Aperi FC iramutse ikinnye n'ikipe noya no kuvuga nyine ikagenda igaparika bisi kudefenda nyine byuzuye 100% bishobora kuba byayifasha. Nawe niko ubitekereza? Mbo kubera ko ikipe ya Yanga Africans nyine nuko twabibonye swadi yayo ikomeye kurusha ya Aperi bo ni Aperi ifite umukino bo irafite nka kabiri nta wundi ifite gatandatu nta wundi ifite urumva ni ibintu nyine bitari byiza kuba ikipe ya Aperi idafite swadi zuzuye neza ariko ikipe ya Yanga ndumva abasore bayo bose bari tayari n'abari baragiye mu biruhuko baraza no kuvuga ngo ikipe ya Aperi nanone ntabwo igomba gukina na Yanga n'ikipe nyine bingana ntabwo bingana ni ukuvuga ngo ni ugucungana ni ugucunga ku mukino ni ugucunga game plan ya Yanga noneho bo bagakina bica game plan yabo ni ukuvuga ngo nanone ntabwo twavuga ngo ikipe ya ize iparike ariko hari ukuntu ikipe ya Yanga izivuga ngo turi gukina game imeze icyo ni baro ndende ni pasi ni true pasi izi zonyine ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo umutozi yamaze kubibona byibura nk'iminota 20 Thierry Frogeur araba bibona arabona icyo Yanga ni ukuvuga ngo Yanga ntabwo itegereze ko Aperi yepoza game ni ukuvuga ngo Yanga yo irepoza Aperi game Aperi rero igomba kugendera kuri iyo game plan ya Yanga yapanze noneho Aperi yo igakora icyo bita kwica game yabo hanyuma noneho bagakora ama contre-attaque cyangwa se bitewe n'uko Yanga nanone iri gukina niba shuke kuko ikipe nka ziriya ziba zizi ibyo zikora ishobora no kuza no mu minota 20 igakina udupasi tubaho ireba amashagaga ye yego amareka tugushimire cyane ishobora kuza none ikipe ya Ape cyane cyane amakipe y'abantu niko akiri mato ya mbega ku rwego rw'imikinire niko bigiye basanga iraje irirekuye mu minota 20 irajushijemo udutego tubiri hanyuma Yanga nayo ikahita igihe ni ukuvuga ngo iyo yirinde kwepoza Yanga umukino ahubwo Yanga iyo ni ukuvuga ngo ni ukwica game plan za Yanga yego bagakora ku makontratake bakina batuje gakeza. Hama reka dutegereze ibiza kuva muri uyu mukino mbibutse ko ni umukino ugomba kuwutangira ku isaha moya n'iminota 15 za hano i Kigali byinshi tukaba tubigarutseho Jean Paul reka tugushimire cyane yego murakoze shimi TV1.